Nkakugize ninjye. Kuva aho ngaho sha. Amazi, amazi. Turashize none. Bose tutabeshyanye, ubwo ugiye he? Hanyuma ko mbona wundega agatuza imbere, murajya he? Bose, aho ngiye ntabwo wakureba, ariko ni njyewe urabanza. Urabanza se iyi tuwarete ni nyoko wayishyizeho nindi? Rwose ntabwo wankangisha ibyo ngibyo ngo ntabwo ngari inyuma. Ibyaha nashaka nawe nashaka buri nyuma. Ntabwo wananga kujya muri tuwarete. Rwose ntabwo wananga, niho wagira ute. Kubera iki se? None se wowe iyi tuwarete nira. Ninde se yaje hano mbere? Ninde yaje mbere? Ibyo kuza hano mbere ndakubaza, ni iya nyoko, ni iya so ugomba ko Ijambo rero ntabwo wankangisha ngo nyoko sha. Iyi tuwarete ni nyana, ni nyana mbere. Witwaje iki se? None se wowe witwaje? Wowe witwaje? Witwaje iki nyine? Wowe witwaje iki? Usa nyuma ngo Inde, inde, inde. Ubundi ngenda ntirindi hariya ndi kubishaka. Ntagira. Inde. Ntabwo wajyamo hano. Ntabwo najya. Ntabwo wajyamo. Mbese warayubatse? Ibintu byakoze kandi muzi nureba ko utangiye kwanduranya, nureba, nureba. Marika mugiye kujya mu mugore. Ariko Nasanga kwanye kuba. Kibaye ikigoryi noneho ndakibaje kivuye kubera cyangwa ngo mu cyongereza ntakiriho ikintu kigitera. Ijyayo. Wowe wiriwe higiriya, wowe wiriwe higiriya, njye niriwe hano mu rugo, none ushaka kuza kunanga. Wowe waba witwaje iki? Waba uri igiki? Babiwe pa. Kandi uzi ko ushobora kugira ngo umuryango, uzi ko ushobora kugira ngo umuryango wacu turoro ngo ntabwo wajyemo, ntabwo wajyemo, ariko bose bose ntabwo wajyemo aho ngaho. Uzi ko ushobora kugira ngo twebwe turore gusa, wowe uba wariye imiceri yonyine. Ubundi ni iki gituma ushaka kujyamo hano kuntanga, njyewe unariye amateke n'imyumbati sha? Urumva ni ndakomere. Warira amateke n'imyumbati. Njyewe ukomereye kuko nariye ibintu biremereye, wowe wajya ubufiriti n'imiceri ijyonge mu kabari. Genda. Wiriwe. Ubijyane hirya mu cyaro iwanyu ariho ujye. Wowe waza ubisiga mu kabari aho wiriwe, wowe ubisiga sha, kuta sha sha bose njyewe bose ahangaha ni iwanyu. Wowe iyi tuwarete niyo Yesu, iyi tuwarete ni Yesu. Niba nirirwa mu rugo, wowe ukirirwa uzerera ntabwo muri tuwarete. Bose ntureba, bose bose bose. Bose nabonye mbwiwe bose bose. Turashize noneho. Bose ntabwo uravamo bose. Ujya ntabwo ugiye, nta nubwo nari gutinda kwenda kugira ngo Nsobanuriye maze ngwino hano, ngwino hano, ngwino ngwino hano. Stop that. Ngwino hano bose, ntabwo wanzi. Ndakubwiye ngo ujye bamerewe, ndakubwiye ngo ujye bamerewe, ninde wowe? Maye kibaye ikigoryi noneho wala ndakibaje kivuye kubera ngo cyangwa ngo mu cyongereza ntakiriho ikintu kigitera. Usigaye umenyera. Nde? Usigaye umenyera. Nakugize iki? Nakugize ninjye. Kuva aho ngaho sha. Ndashize noneho. Komeza gutya ugize kwirirwa mu kabari, ukaza uko ukaza kuzuza toilette hano n'iya nyoko. Eh, toilette urayuzuza n'iya nyoko, n'iya so? Maze we ukaza unanga ari jye wahaje mbere, cucu mabya kuku.